Atangira nyece ni mugoroba. Bitewe no gutinya ubugome bakoreko nako gatsiko kabagize banabi n'abajura kihisa ba Betreze ntabwo byoroheye umunyamakuru kuganira n'abaturage mu buryo bwisanzuye kubera gutinya kutanza makuru wese kurako gatsiko kakamumenya kamuhiga maze kakamugirira nabi akaba ari nayo mpamvu bamwe mu baturage twashoboye kuganira mu ibanga rikomeye batashatse kugaragaza amasura n'imyirondoro yabo. Aka gatsiko kiyisa ba Betreze rero ngo kakaba kagizwe n'abagore ndetse n'abagabo ahubwo akora ibikorwa by'urugomo ubujura n'ubundi bugizi bwa nabi burimo gukubita no gukomeretsa hakoreshejwe inzembe n'ibyuma ibintu aba baturage bavuga ko aka gatsiko kababangamiye cyane. Betreze ni agatsiko k'abagore bagore muri 30 n'abagabo bose barimo n'ibihazi harimo abagore n'abagabo barahara ba Betreze abantu nibyihebe cyane nibyihebe cyane cyane pe bikora ibiki bikora ni ibisambo abantu batinya cyane bikora urugomo cyane kandi Betreze bakwibye nta kintu washakira yo ngo ukibone baraza bakiba wamufatana umwenda nshobora kumufatana umwenda wa mugenzi wanjye atari uwanjye akankurikirana paka barakwiba rwose aho kugira uvuge kabwa ati sindavuga batanyikebera cyaba tanantera ibyuma bagene ni byuma ni nzembe iyo bigeze mu masaha akuze ya saa 12 baratangira bagakora za bagatangira kwegura za ntwaro zabo za gakondo bakaza bakatwara za trayere babona umuntu n'umwe wenda yifitiye nk'agafonike bakahita bakamushamuza cyangwa se yavuga bakahita bamukoma nyine utwo tukoresho twaba bafise yishyira hamwe iratabarana ryambura kumwe nyine ninduza ni shene mbese yishyize hamwe ku buryo bose bahahirana baba bamaze kwambura bagasangira. Betreze ni abantu batuye ari kuyikora mu gace kamwe kitwa Betreze irazi izwi no muri bihaze bakubyiye ati banaragutema baba banaragutema byanyabye ariko kubera uburyo babangamiwe n'aka gatsiko kiyisa ba Betreze aba baturage barasaba ko inzego z'ubuyobozi zagahagurukira zikagahashya burundu kugira ngo abaturage bagire umutekano usesuye dore ko ngabagize aka gatsiko batuye hamwe muri karitsiye izwi iri mu nkengero za centre y'ubucuruzi yakora mu murenge wa Bigogwe wa karere ka Nyabihu. Turasaba inzego zibishinzwe nyine kubakurikirana byibuze niwe umuntu atanze ikibazo cye bakabafata bakabahana. Leta sirageramo yiruke umuturage ubwo ni ukuvuga ni ukuzana inzego zihakuriye cyangwa bakabimura hano hari uwageramo se hari uwageramo yambaye inifomo yego ndaka icyo twasaba ni uko bashaka nk'ingera gutabara nyine zikaba ziri stand by igihe patrol imaze gutabasa kuko baba bazankara gutabara zagombye kuba amaso zigacungana na bya bihazi zikaza zidutabara mu bwo buryo. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Iburengerazuba CIP Mucyo Rukundo yavuze ko aka gatsiko kayisa ba Betreze kazwi neza ndetse n'aha bakagize batuye hazwi ngo kakaba kagizwe n'ibisambo n'indaya ziteza umutekano muke. Usanga ku gatsiko polisi ntikihanganira na gato kuko idahwema gufata bamwe mu bakagize bakajyanwa mu bigo ngororamuco. Urugomo rero ni nk'urwandi rusanzwe nta kidasanzwe gihari ariko hakorerwa operasiyo inshuro nyinshi bakajya mu bigo ngororamuco bya transit. Nakubwiye ko ari agace karangwa abantu b'imico mibi cyane b'uburaya ni urugomo rusanzwe kandi polisi irabahashya. Tuzakomeza kuhakora operesheni no kubigisha kugira ngo bave muri izo ngeso mbi z'uburaya b'abanyarwanda bazima. Nubwo inzego z'umutekano zivuga ko zishyira imbaraga mu guhangana n'aka gatsiko k'abagizi ba nabi abajura n'indaya kiyisa ba Betreze ku ruhande rw'abaturage bo bari bazi impamvu kadacika burundu dore ko ngo hashize imyaka myinshi ako gatsiko kadahwema gukora ibikorwa by'ubujura urugomo n'ubundi bugizi bwa nabi bakibaza impamvu kadacika bikabayobera kandi abakagize batuye ahantu hazwi neza aba baturage bagasaba ko hakongerwa imbaraga zidasanzwe mu guca ku gatsiko burundu. Gasto ni Rembere, BTN TV. Aka kabari nge nakita muri mukuru mwinshi. Ari umusoro wo kuri aya mazu. Muyakamere. Baramukubise bamuvuna umugongo biturutse muri karakamu. Bamukubise ari abantu batatu bamuziritse afite n'ahantu akiziritse n'ubu ngo ibintu biraziritse n'ibikomere n'ibyici naho hose. Bamuhambiriye hano
n'ibikoresho bamuzirikishije biri hariye. Aha BTN TV duherereye ni mu mudugudu wa Gashubi akagari ka Nyamabuye. Ahamenyekanye inkuru mu gitondo cyo kuri wa gatatu ahagana saa 12 aho umugabo usanzwe ukora akazi k'umumotari yaje gusangwa aziritse yahondaguwe nyuma yaho ngo yaramaze kunywa inzoga gusa akishyura ibihumbi bigera muri 18 gusa akaza kubura andi mafaranga agera muri 700 bakamuhondagura bakamuzirika ku giti nk'uko abaturage babigarukaho umugabo yino umumotari asanzwe ari umumotari akaba yaje kunywera hano muri aka kabari ngo akaba yatangiye anywa yishyura ariko byagezemo hagati ngabura ibiceri 700 ngo kubera n'inzoga bamuhaga samazi ngo atangira ngo asoka bamusubiza mu nzu baramukindagura bamufashe ngari batatu baramukubita baramuzirika ngibi ibyo bamuzirikishije sinzi niba nabifata bamukora ibintu bya mfura mbi rwose ntabwo nk'abanyarwanda twagakwiye kuba tugifite ubugome bungana gutya yararimo amafaranga angahe 700 ibiceri 700 wamukubise n'inyiri kano kabari nyiri kano kabari si ahagaze hano haruguru yahunze bamukubise ari abantu batatu bamuziritse afite n'ahantu akiziritse n'ubu ngo ibintu biraziritse n'ibikomere n'ibyici na hose bamuhambiriye hano n'ibikoresho bamuzirikishije biri hariye ndimva ukuntu njye byagenze njyewe baje kunkomangira bankomangiye mu gitondo nko masaha 12 barambwira ngo kuko uyu muntu dutuye mu gipangu kimwe njyewe mpita ndanje kumureba mu kugera hano nsanga umuntu araziritse ndabaza ati kuki mwaziritse uno muntu baravuga ngo yaje hano ngo akajya nko kwishyura ngo nyuma yaho ngo ajyamo 700 niyishyura bamugushamagara ngo ati ngatishyuye ubwo ngo nibwo ngo bamusohoye mu gusohoka ngo mugusanga abasore ngo bari hano babiri baramufashe ngo mukumufata ngo barinja bararwana ngo amene ikirahure ngo kumene ikirahure umugabo ngo nibwo amukubise aramuzirika ibikomeye byabyo ngo bagere bamukubitiramo ahantu hose rero arababara aka kabari njye nakita muri mukuru mwinshi hari umusore wo kuri aya mazu mu ya kamere baramukubise bamuvuna umugongo biturutse muri kariya kabari bamuhanantura muri uno mukingo ajya se hashka yamaze hafi ukwezi bafunga nyirakabari bamufunze iminsi mike baramufunga ubu uwo musore bamwita ngo bamwita haji ubu yandikiwe kuzajya ikatagara gukanga akagari kuri ubu abaturage bakomeza basaba ko uyu mugabo wahohotewe yavuzwa ndetse akaba yahabwa n'impozamarira mwaduha ubutabazi nk'uyu muturage bamurenganyije umubyeyi wari hano haruguru umugore we n'uyu muntu n'uwo muri famiye yabo nawe rwose marange n'abana n'abamotari bagenzi baduha ubutabazi twifuza ko uyu muturage ni uko bamurenganura kuko yahohotewe BTN TV yagerageje kwegera ba nyiri aka kabari gusa tugerageje kubegera baraduhunga nta kintu na kimwe bigeze bifuza kudutangariza ubwo BTN TV yavaga muri aka gace uyu mugabo wari wahondaguwe yagizwe intere amapantaro yacitse imigozi bamuzirikishije nayo abaturage byasabwe ko babanza bakayica kugira ngo babone kumuzitura yarashyizwe mu modoka isuku umutekano kugira ngo abe yajyanwa kwitabwaho mu bitaro njye ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu murenge wa Gatsata mu mujyi wa Kigali n'umuturage witwa Rugira Pacifique utuye mu kagari ka Byeza umurenge wa Muhazi ho mu karere ka Rwamagana usaba uvugizi nyuma y'uko abajura bitwikira ijoro bakamena inzu acururizamo butike bakiba ibicuruzwa nyuma y'uko amenya aya makuru akaba yagerageje kubimenyesha inzego z'ibanze zirimo akagari n'umurenge ariko ntibagira icyo bakora ahahera agaragaza ko bamutereranye nyamara we yishyura ibisabwa birimo n'umusanzu w'irondo kugira ngo aho bacururiza hagire umutekano zanange nitwa Rugira Pacifique ntuye mu murenge wa Muhazi akarere na Karukaro Rwamagana akagari na Kabyeza mu mudugudu wa Gatobotobo iri joro narangize ikibazo cy'ubujura aho ncururiza kuri butiki natashye nk'uma saa 5 z'ijoro ngiye mu rugo gufata ibyo kurya ngira ngaruke ku kazi aho nkorera sinabona uko ngaruka ariko mu gitondo ngarutse nsanga inzu bayitoboye ibicuruzwa byose ncuruza babyibye bivuze kugeza isaha nta kintu kiragaragara cyaba kibwe niyo mpamvu niyambaje itangazamakuru ngo rinkorere ubuvugizi si n'ubwa mbere nibwe iyi ni inshuro ya gatatu n'inzu mbamo barayitoboye ni uko ngo muri make nasabaga ubuvugizi kuko si nibaza impamvu ari njye uhora ntoborerwa buri munsi ni uko twishyuza gusa kuko iyo hari ibintu bikorwa ayo marondo yakaba yadufatira abo bantu kuko ibintu byabaye byabereye mu muhanda ntabwo ari ahantu hihishe ni mu muhanda hagaragara bivuze ngo hari irondo ry'umwuga riba ryabashe gufata n'abo bantu
icyo mbona cyo nuko batwishyuza ariko ntibakore inshingano zabo ngiye cyo nifuza ku buyobozi kuko iyo bansabye serivisi zabo ndazobahiriza nanye nasaba ko nagarurwa ibintu byanjye byiye cyangwa bo bwabo bakanyika ko babifitemo babifitemo nabo bagaragaza ko wowe nari ikibazo cyabo yo kumutonya n'umuntu bishyura Kuba iki kibazo cy'ubujura gikomeje kwibasira abatuye muri aka kagari ka Byeza biragarukwaho n'abaturanyi ba Rugira aho bavuga ko n'ubuyobozi bw'akagari ka Byeza bubigiramo uruhare ngo dore ko no mu gihe bafashe umujura bakamujyana ku kagari ntacyahanishwa ahubwo atahana n'abamujyanye igisa nko gukingira ikibaba aba bajura bagasaba ko ubuyobozi bwabafasha irondo naryo rigakora uko bikwiye ngo kuko nubwo bishyura umusanzu ntaryo babona yibye bitoki turamufata tumujyana ku kagari tumugejeje ku kagari bamwinjiza mu kagari tukimara kuvaho ngaho bahise bamurekura baravanga umujura ngara bacitse turabaza se umujura abacitse gute twe twamwizane mukatubuza kumujyana ku murenge mukava ko muri mu murarane mu gitondo tukaza kureba ibyacu yibye mu murekuye gute baravanga ubwo yagiye ngo nakundi ibitoki biborera ku kagari nta kintu tubona ubuyobozi nabwo bushigikiye abajura kuko nta kintu babakoraho niyo tubafashe nta kintu babakoraho ntabwo babafuta ngo babashikirize ribu cyangwa se ngo uwo muntu wibye abashe kwishura ibyo yangirije ahubwo baramurekura akagumya kigegembya aho ngaho no mu gifaranga ya buri kwezi batubaza tukabona ntacyo twishurira ikintu twifuza turifuza ko ubuyobozi niba hari iryo rondo ry'umwuga bashobora kurikangurira ni ukuvuga ngo nk'ubu ushobora guhaguruka hano nijoro ukava hano ukarinda ugera kuri kaburimbo utarabona irondo riguhagaritse mu nzira rikubaza ngo mbese uravuye ukajya hehe niyo mpamvu nta rondo dufite ntaryo pe ntaryo ntageze rwose iyo riba ryahageze riba ryabaye irya mbere kubona biriya bintu byakorewe hariya kandi hano arareba ibyabereye hariya urabona bamenye ahambere ahambere biranga baza ha kabiri numva byatwaye umwanya muremo ubona ko azagukinye umuntu ukamufata nta mpinduka hagira umuyobozi ugasanga ibintu barabiryamishije bikarekera aho ngaho ari ibyawe wabibuze ari umwanya wabataye hari iki byose ari byo bakwangirije ugasanga nta kintu bihindutse mu by'ukuri dufite ikibazo kijyanye n'ubujura kandi mu buyobozi bwacu ugasanga ntabwo babyitaho cyane kugira mu kumenya byinshi kuri iki kibazo cy'ubujura n'impamvu ubuyobozi bw'akagari ndetse n'umurenge abaturage bashyira mu majwi bakira iki kibazo ariko ntibagire icyo bagikoraho ku murongo wa telefoni twagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Byeza ndetse n'umurenge wa Muhazi bombi ntibitaba telefone kugeza ubwo iyi nkuru itangajwe kuba umuturage ashobora gukorerwa igikorwa cy'ubujura nk'ubwakorewe uyu mucuruzi Rugira Pacifique n'igihe abimenyesheje ubuyobozi bw'akagari n'umurenge ntibihutire kumufasha gukurikirana ibyibwe nyamara yishyura ibisabwa ngahacururiza hacungirwa umutekano bikaba byatuma umuntu yibaza byinshi ku mitangirwe ya serivisi iranga bamwe mu bayobozi bayobora muri aka kagari Frigence Mubashankwaya BTN TV mu kagari ka Byeza mu murenge wa Muhazi ho mu karere ka Rwamagana.